Amazina yanjye nawe n'ababyeyi ni Irutamageno John Magnifique. Gusa benshi banzi ku kabyiniro ka Fike. Ni umusore ufite imyaka 25, warangije kaminuza mu byerekeranye na finance, akaba ari gukora masters nanone mu bintu bya finance. Umwuga wanjye nkuru ubu ngubu mu kazi kanjye ndi umu financial analyst. Nkaba ntuye Kanombe, nkaba mbana n'ababyeyi. Mvuka mu muryango w'abakobwa bane, akaba ari jye muhererezi. Irushanwa rya Mr Rwanda rero nkiribona, narebye icyo basaba nsanga byose ndabyujuje. Kandi navuga ko hari experience ntoya nari mbifitemo, kuko hari amarushanwa nagiyemo yabyo hanze mu gihugu. Akaba ariyo mpamvu numvaga ko igihe kigeze ko wenda nahatana mu Rwanda iwacu. Kandi nibaza ko ari platform nziza nakwerekanamo umushinga wanjye, umushinga navuga uzaza uje gukemura ikibazo cy'ingutu kiri mu rubyiruko muri iyi minsi. Wenda ntabwo nawunonosora ubu nonaha, gusa wenda ku badukurikiye nabwira ko ari umushinga uje gukemura no kugirira ubuvugizi urubyiruko, ugakemura kimwe mu bibazo biri mu rubyiruko ubu ngubu. So niyo mpamvu numvishe nshaka kwitabira Mr Rwanda. Ama response yabaye menshi. Gusa icyo nabanza gukora, nabanza gushimira abanshigikiye, umuryango wanjye n'inshuti. Gusa siko abantu bose baba babibona kimwe. Hari abo nabonye babikritika, ngo ibise ni ibiki, ngo abasore babuze akazi ngo babigiyemo. Gusa ni ukutumva ikintu ku bantu bashatse kubikritika, ntabwo babihaye umwanya wo kumenya icyo ari cyo n'icyerekezo bijyamo, Mr Rwanda ijyamo. So nibaza ko babanza bakumva icyo Mr Rwanda yari ije gukora mbere y'uko babikritika. Numva ko ari platform ije guhereza urubyiruko rw'abahungu bakunda ibintu nk'ibi ngibi kubyitabira, dore ko basa nk'abari barahejwe inyuma, kuko bashiki bacu bo bari bafite déjà competition nk'iyi ngiyi. So nibaza ko wari umwanya mwiza wo guhereza abasore nabo igihe cyo kwiyerekana no kubaha platform bazamukiraho. Navuga ko ubu ngubu ndi 80% ready, kugeza ku rugero rwa 80%. Nibaza ko uyu mwanya tugiye kubona, imyiteguro nzaba nyigejeje kure, kandi pre-selection izajya kujyamo mpagaze neza niteguye. Cya mbere na mbere ndashaka kubashimira ko bambonyemo ubwo bushobozi n'iyo potential, bakemera kunshyigikira. Ikindi nabasaba ni ukudacika intege, gukomeza kuntiza umurindi bakantora igihe amatora azaba atangiye, bakamfasha kugera kure, kuko mbijeje ko intsinzi izaboneka. So nasaba abo mu muryango wanjye, inshuti zanjye n'abakurikiye iki kiganiro yuko bazantora, kandi ko umushinga wanjye. Ndamutse mbaye Mr Rwanda, umushinga wanjye wazagirira igihugu akamaro, urubyiruko muri rusange.